Hey guys, mumeze mute? Turabasuhuje neza aho mujye muherereye hirya no hino ku isi, mwebwe mudahwema gukurikirana amasomo yacu kuri Guitar Secret Channel. Mumeze mute rero sasa? Mumeze mute? Twebwe tumeze neza, turashima. So twagarutse rero. Twagarukanye isomo ryiza cyane. Tugiye kwiga gucurangira muri kiriya cyangwa se mu rufunguzo rwa D. Yes, D. Rufunguzo rwa D. Kuvuga ngo wowe ushaka kumenya gucurangira muri key ya D, welcome. Tubahaye ikaze. Kandi turabashimiye ko mudahwema gukurikirana amasomo yacu kuri Guitar Secret Channel. Muri abigenzi, muri abagaciro. Wowe uhageze bwa mbere ukaba uri gukurikirana amasomo, tubahaye ikaze kandi ntibibagirwe ukanda kuri subscribe, like, share, comment kugira ngo mudutere akabaraga. Yes? Yeah, let's go. Yeah. No kuvuga ngo rero key ya D, dufite D here, D string. No kuvuga ngo D ifatwa gutya. Iba ifite root note kuri uyu mujya wa kane uturutse hejuru kuko this is D. Ukayifata gutya ugastrumming uhereye kuri D nyine string. Ahanga yes. Hanyuma tugahita tuza, this is twavuze yuko nimba uri muri key ugiye kwicuranga muri key, iyo key aho ngaho ufashe ibyo nota bya mbere ni 1 iba ari rimwe. Yes, muri numbering system. Hanyuma tukagira inota rya kabiri ni this one. Ni E minor. Irya gatatu ikaba F sharp minor. Urebye iri somo risa nkaho rireba umuntu usa nkaho wegeye hejuru kuko harimo barcode. Yes, kandi barcode ntabwo turiga chord formation, ngo turebe uburyo ama barcode are formed, either minor chord or major chord n'andi ma different chords. Ni ukuvuga ngo rero dufite F minor ni gatatu, kane ikaba G, gatanu ikaba A, gatandatu ikaba B minor, karindwi ikaba yes, 7 twabonye ko ari diminished chord. Karindwi no kuvuga ngo ni C diminished chord. C diminished chord. Yes. 7 always tends to solve to 1. No kuvuga ngo itendinga gusolvinga kuri rimwe. Yes. Niyo mpamvu akenshi usanga bayikunda kuyikoresha nka passing chord. Nyine nota ucaho kugira ngo ugere kuri end. Yes. Yeah, diminished chord. Muri diminished chromatic passing chord. Yeah. Nabyo tuzabireba what type how to form passing chord. Se passing chord ni iki? Ariko sibyo ko nari maze no kubivuga, ni nota ucaho kugira ngo ugere ku byo wifuza. That is passing chord. Ahubwo tuzareba uburyo aba formed nayo ndetse n'ubwoko bwayo naho ushobora kuyakoresha. Yes. No kuvuga ngo rero ayo manota ari maze kubereka niyagize key cyangwa se urufunguzo rwa D. Mwayabonye twayasubiramo. Ni D. Twize kuyifata tukagira E minor kabiri, gatatu F sharp, kane ikaba G, gatanu ikaba A, gatandatu ikaba B minor, karindwi ikaba C diminished chord. Yes. No kuvuga ngo muri aya manota ayo tutize gufata na abiri gusa, ni F sharp minor ndetse na C diminished. Reka turebe uburyo ushobora kuyafata. No kuvuga ngo urutoki urunguru rwa index rubarinze muri fret ya mbere, imirya yose 6. Hanyuma izi ebyiri little finger na ring finger zigafata muri fret ya kane ku mirya ya wa kabiri n'uwa gatatu muri fret ya kane. Hanyuma ugastrumming nyine imirya yose uturutse kwa mbere.
ni i, ni shape ya i tuba twamuvinze. Ni ukuvuga ngo ufashe i gutya ni nkaho urutoki ruri hano, nuruzana hano gutya rero urabukoze F minor, nuza hano F sharp minor, nuza hanga ubukoze G minor, nuko nguko. Yes. Hanyuma na turebe na C sharp diminished ifatwa uko nguko. Diminished chord from the second string from up kuri A string ni gutya ikorwa. Nukuvuga ngo urutoki rwa index rufashe ku murya kuri fret ya kane ku murya kabiri uturutse hejuru, cyangwa se muri kaze ya kane mu gifaransa. Hariho abashuti bacu batubwiye ko twajya tuvangamo n'igifaransa, ngo icyongereza kirabagora. Yego, kandi mwarakoze cyane kuduha comment, natwe tuba dushaka kubakorera ibintu mwifuza ko tubakorera. Hanyuma tukagira urutoki rwa middle finger rufashe muri fret, same fret kuri string ya kane from up. Urunguru rwa ring finger rugafata muri fret ya gatanu ku murya wa gatatu uturutse hejuru, hanyuma uru narwo rugafata muri fret imwe ku murya wa kabiri uturutse hasi, hanyuma ugastrumming uhereye kuri we. Yes, mwabyumvishe? Ndatekereza amanota nayo ngayo. Murakoze gukurikirana isomo, turabashimiye cyane. Imana ibahe umugisha kandi mukomeze mutere imbere, muze twige tungurane ibitekerezo, turebe ko hari aho twagera nyine mu muziki tuzamurane. Yes, turabakunda cyane. Goodbye.